Isomo rya gatanu mu gitabo cy'imyemerere y'umuyisilamu ikomoka muri Qur'an na Sunnah cya Muhammad at-Tamimi rahimahullahu ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala khayri khalqillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Nyuma yo gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira amahoro n'imigisha intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama n'abiwe n'abasangira ngendo be n'abazakomeza kugera ikirenge mu cyabo kuzageza ku munsi w'imperuka, dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri abo ngabo. Bavandimwe, dukomeje amasomo yacu mu gusobanura igitabo kirebana n'imyemerere nyakuri idashidikanywaho kandi ishimangiye mu bituza by'abemeramana ikomoka muri Qur'an na Sunnah, aho umuyisilamu wese aba agomba kumenya icyo yemera n'icyo yizera n'icyo agaragira Imana yifashishije, kubera ko ibyo ngibyo ariyo dini nyayo, ari nako kuzura ko gutinya Imana no kuzura ko kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, kuko utaramenye icyo akora ngo agere kwa Allah ntashobora kugerayo kabone nubwo yaba hazi. Ibyo wabigereranya n'umuntu uzi igihugu runaka ariko atazi inzira n'imwe ashobora gucamo ajyayo, bityo akazerekeza amajyepfo kandi iri iburasirazuba, cyangwa akajya amajyaruguru kandi iri amajyepfo, uwo ntashobora kugerayo. Nuko Allah subhanahu wa ta'ala ni inzira ikeneye ubumenyi, by'umwihariko ubumenyi bwa tawhidi no gusobanukirwa imyemerere, kuko ariyo shingiro mu kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Umwanditsi rahimahullah muri uyu muryango wacu uyu munsi n'iri somo ryacu aravuga ati: babu du'a ila shahadati an la ilaha illallah, umuryango wo guhamagarira abantu guhamya ko nta yindi mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu ni umuryango rahimahullah azanye nyuma y'umuryango w'ubwoba bwo gutinya shirki. Ubwoba bwo gutinya shirki n'umuntu guhorana igihunga no guhora yigengesereye kugira ngo atagwa muri shirki. Hanyuma bityo isano rikomeye cyane riri hagati y'umuryango cyangwa se isomo ryabanje n'iri somo, nuko iyo umuntu amarije kumenya ikintu muri we akacyubahiriza akakigengeseraho, iyo asanze ari cyiza uyu nguyu aba agomba kugihamagarira abandi. Ni nayo mpamvu idini y'Ubuyisilamu n'Ubuyisilamu bw'umuntu budashobora kuzura atarabuhamagarira abandi, nta nubwo bwagira agaciro atarabuhamagarira abandi. Iki yakunze akayoboka, akemera, akizera, agakunda, agasanga koko ari ukuri kudashidikanywaho, ikiba gisigaye kugira ngo cyuzure nuko akifuriza abandi, kubera ko umuyisilamu nyawe ni wa wundi iyo ageze ku cyiza akifuriza abandi, niyo ageze ku cyiza agihamagarira abandi. Nta n'icyiza cyaruta kumenya Imana imwe rukumbi no kumenya ko kubangikanya Imana ari icyaha mu byaha ndengakamere. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati: wa qawlullahi ta'ala, bigendana n'ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala rivuga riti, nk'uko twabivuze cyangwa se nk'uko iki gitabo kiteye, ni mu bitabo byiza cyane kurusha ibindi mu bitabo bibaho, kuko ni igitabo cyubatse cyangwa se cyanditswe nk'uko igitabo cya Bukhari cyanditse, aho hadithi na aya biba bigendana, kandi hadithi sahih na aya idashidikanywaho. Bityo imyemerere y'umuntu muri bwa bumenyi bwe by'umwihariko muri kino gitabo ukaba bushingiye kuri Qur'an na Sunnah, bityo akaba nta gushidikanya afite ku byo yemera no ku byo yizeye no ku byo yasobanukiwe mu bitabo nk'ibi ngibi bitagira amakemwa, bitagira amagambo y'abantu, bitagira ibitekerezo n'ubucukumbuzi rimwe na rimwe bujya hanze, kubera ko tawhidi, ubucukumbuzi cyangwa se umwanya w'ubwenge muri yo ni mukeya cyane, bityo ibisigaye byose umuntu agomba gushingira byahishuwe ari byo Qur'ani na Sunna z'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Rahimahullah aravuga ati: wa qawlullahi ta'ala, ati n'ijambo ry'Imana Allah subhanahu wa ta'ala: qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basirati ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Aha muri surati Yusuf aya 108, nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala arabwira intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam inzira yayo, akanayigisha umurongo wayo, akamwereka n'ikimenyetso ntakuka azasanga mu bamuyobotse, n'icyo wa wundi wese wifuza kuba mu bayobotse intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam agomba kuba ariho.
by'umwihariko kuri babandi basobanukiwe bakaba bari mu byo bazi. Naho wa wundi uri mu byo atazi, icyo asabwa mbere ya byose ni uguca inzira y'ubumenyi no kwicara akabiha umwanya. Nk'uko aha umwanya gushaka amafunguro, niko agomba no guha umwanya gushaka ubumenyi. Hanyuma yamara kubumenya akagera ikirenge mu cy'intumwa sallallahu alayhi wasallam. Ahangaha nibwo azaba yujuje uyu murongo ugaragaza abakurikiye intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qul hadhihi sabili, babwira uti iyi niyo nzira yanjye, inzira y'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, umurongo w'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idini nyayo idashidikanywaho y'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Iyo dini ni iyihe? ad'u ila Allah ala basira, mpamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala. Guhamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala no kubahamagarira tawhid, no kubahamagarira kwemera Imana imwe rukumbi, kuko nta kindi kintu na kimwe intumwa sallallahu alayhi wasallama n'izindi zose alayhi wassalam zahawe usibye guhamagarira abantu kugana tawhidi. Wama arsalna min qablika min rusulin, nta ntumwa nimwe nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yohereje intumwa imbere y'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni ukuvuga ngo guhera ku bwa Nuh alayhi salam no kugeza ku bw'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, nta ntumwa nimwe nyagasani yohereje uretse ko yayibwiraga kwigisha abantu bayo ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, bityo bagahamya Imana imwe, bakirinda n'ibigirwamana, bakajya ku murongo wo kugandukira Imana. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, iyi niyo nzira yanjye mpamagarira abantu kugana Imana. Ahangaha iyi aya irimo ikintu rimwe na rimwe umuntu ashobora kurangara ntakibona. Guhamagarira abantu kugana Imana, ibi niyo nzira y'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni nayo ikwiye kuba ariyo nzira y'abavugabutumwa bose mu idini ya Islam. Kubera ko abavugabutumwa barimo ibice bibiri, hari uhamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala, hari n'uhamagarira abantu kumugana we. Ntabahamagarira kugana Allah subhanahu wa ta'ala, ahubwo akaba arimo ahamagarira abantu we kumugana aho kugira ngo bagane Imana. Bityo uzasanga imbaraga nyinshi azishyira mu kumenyekanisha we, no kwimenyekanisha, no kwisobanura, no kwigaragaza, no gukora ibituma bari buze kumukunda. Kubera iki? Kubera ko imbaraga ze zose ziri mu guhamagarira abantu kumugana, yaba abyeruye akabivuga cyangwa se ntabyeruye ariko akabigaragaza mu bikorwa bye. Kubera ko umugambi w'umuntu muri iri vugabutumwa no muri iki bikorwa niwo ufite agaciro, ni nawo utandukanye uhamagarira abantu kugana Imana n'uhamagarira abantu kumugana we ubwe ku giti cye. Ni nawo utandukanya wa wundi uhamagarira abantu agambiriye ko bayoboka Allah, na wundi uhamagarira abantu agambiriye ko bamuyoboka cyangwa se hari izindi nyungu mu nyungu z'isi abikuramo. Iyo umuntu ahamagarira abantu kugana Imana arakazwa n'iby'Imana, nta nubwo yita ku bye. Ntabwo yita ku bye ngo abe muri ba bandi ashobora gukora da'awa cyangwa se agakora ivugabutumwa, ejo hagira injiji imusitaraho cyangwa se ikigeragezo mu tugeragezo dutoya nyagasani amuteje, ugasanga aricaye aragaramye ati sinzongera no kubigisha, sinzongera no kubahamagarira, uyu nguyu ntagaza agaciro kanjye, uyu ntazi uwo ndi we, uyu nguyu ntazi icyo nakoze, ntago bazi icyo nabamariye, reka nze nigireyo maze ubundi bazamenye agaciro kanjye. Wallahi agaciro kawe ntako, n'umurongo wawe cyangwa n'icyo uri cyo ntacyo. Icyo wari kuba cyo nuko wari guhamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala. Naho niba warahamagariye abantu kukugana weho, hanyuma uyu munsi ukaba wagize ibyago hakabura ugutabara, cyangwa se ukaba wasabye bakakwima, cyangwa se ukaba wanyuzeho ugasuzugurwa, cyangwa se ukaba wavuze ugacecekeshwa n'izindi mpamvu mu mpamvu zitandukanye zishobora guca umuntu intege, niba warahamagaye kugana Imana ntago wahamagaye kugira ngo ubone ijambo rihoraho, nta nubwo wahamagaye kugira ngo ubone imitungo y'abantu, nta nubwo wahamagaye kugira ngo ubone sadaka zabo, nta nubwo wahamagaye kugira ngo uve mu bibazo urimo ujye mu buzima bwiza, ibyo wita ubuzima bwiza. Ntabwo wahamagaye kugira ngo ubone amafaranga, ariko niba warahamagaye bityo ukaba utegereje inyungu, iyo nyungu nigabanyukaho gatoya uri buze kubafungira amazi n'umuriro maze ubundi bazamenye agaciro kawe, weho urimo urahamagarira abantu kugana weho, ntabwo urimo guhamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala. Kubera ko uhamagarira abantu kugana Imana ntacyo bimutwaye ibye
n'uwahembesha ni Allah, n'ibyo yakoze abyereka Allah, n'iyo batabimenye ntiyibaza impamvu batabimenye kuko sibo yerekaga. Yeretse Allah subhanahu wa ta'ala, agahinda yagira nako kuba Nyagasani yamubwira ati mugaragu wanjye ibyo wakoze ntago mbizi. Naho kuba wajya gukaratira amatayo hanyuma runaka ntaguhembe, warangiza ukarakarira utaraguhaye akazi, ibi ngibi ni nko kurengera no mu buzima bw'isi no mu bwenge bw'umuntu. Ibyo ngibyo birumvikana. Uwo wakoreye niwe uhembeshaho, uwo wakoreye niwe ugomba kumenya agaciro k'ibyo wakoze, uwo utakoreye ntugomba kumuhembesha. Naho weho niba unarakara kubera ko bataguhembye kandi atari bo wakoreye, icyo gihe ntago ari bo wakoreraga, ahubwo iriya nzira ya da'wa nivuga butumwa na aya na hadithi n'amagambo y'abamenyi n'ibiki wavugaga na ya myenda wambaraga kugira ngo ugaragaze idini yawe cyane, burya biriya byari nk'inzira yo kugira ngo ubashe kugera ku nyungu zawe. None urazibuze, ufunze umuriro n'amazi, urazibuze, urarakaye, urazibuze, rimwe na rimwe ugeze no ku rwego rwo kuvuga ko no kuba warize idini nta kamaro byakugiriye cyangwa se ntacyo bikumariye. Ntacyo bikumariye, nta nicyo bizakumarira, uzarinda upfa nta nicyo bikumariye. Igihe cyose utari wamenya umurongo nyawo wo kwigisha idini yawe, igihe cyose utari wamenya umurongo nyawo wo gukurikira idini yawe. Umugabo arakwanze uvuye mu Islam, umugore arakwanze uvuye mu Islam, umuturanyi arakubangamiye uvuye mu Islam. Ibigenze bite uti Islam nabwo nta kigenda? Ni wewe utafite ikigenda, ariko Islam burihagije kandi buriyubatse buruzuye. Ntago kugira ngo umuntu ahamagarira abantu kugana Imana, anagane Imana mu nzira arimo, ari uko agomba kubihemberwa n'abari kumwe nabo, kubera ko atari bakorera ibihembo bye akwiye kubitegereza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo wa wundi wese uzarakara kubera Imana, uyu nguyu niwe uhamagara abantu kugana Imana. Na benshi muri twe by'umwihariko abitwa ko bakora ivugabutumwa rya Kisilamu, dukora ivugabutumwa ry'imitima yacu, ntago ari ryo kugana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Kubera ko uzarebe rimwe na rimwe muri cyangwa se akenshi iyo ubangamiwe witwa ngo uri umuvugabutumwa, umuntu akaba yaza akagucira mu maso, urebe uburakari ugira kubera ko agukuye urugero kuri mimbari, cyangwa se agucecekesheje, cyangwa se akubwiye ko hadith uvuga itariyo, cyangwa se ko aya wayisomye nabi, cyangwa se ko iryo jambo uvuze niyo hukumu uvuze idafite agaciro. Uzarebe umujinya ugira, hanyuma nurangiza wongere wirebe umujinya ugira iyo umuntu akoze icyaha, iyo umuntu yibye, iyo umuntu asambanye, iyo umuntu avuze amagambo y'urukozasoni cyangwa se ibikorwa by'urukozasoni, iyo abantu bavuze ibyaha cyangwa usobanukiwe icyaha cyakozwe. Hanyuma nubishyira ku munzani, nibwo uzamenye niba uhamagarira abantu kugana Imana n'ishyari ryawe n'agahinda kawe kose, niba biri ku Mana cyangwa se biri kuri weho. Niba kubwira ngo ceceka, ushobora no kurakara rimwe na rimwe n'ubwonko bugatogota, cyangwa se ukaba ushobora no kujya no muri koma kubera ko bakubwiye ngo ceceka imbere y'abantu ko bagusuzuguje cyangwa se bagusuzuguye. Ariko umuntu ahagaze imbere y'abantu akigamba icyaha mu byaha ndengakamere byoreka, weho ukaba waba ubona ko nta kibazo, ukamuganiriza umwenyura rwose kugira ngo uvuga ngo niyo hikima, ngo n'ubugenge. La, ntabwo ariyo hikima. Al-hikma ni wad'u shay fi mahallihi, ni ugushyira ikintu mu mwanya wacyo. Iyo niyo hikima, nubwo nibwo bugenge. Niba umuntu ukoze icyaha ubugenge bwawe ari ukumusekera, hanyuma ugusitaye icyaha mu byaha ndengakamere, hanyuma ugusitayeho ukamutombokana ugaterura ugakubita hasi, ubwo ntabwo ari bwo bugenge. Waba ucuritse kubera ko ubugenge uri kurakarira ku cyaha no kuba ukuri kw'Imana gutakaye, hanyuma ukanaseka ukamwenyura igihe wowe ukuri kwawe gutakaye ariko kw'Imana kukirinzwe. Iyo umuntu ashaka kugira ngo amenye ko ahamagara abantu kugana Imana, ajye yireba cyane. By'umwihariko ahangaha tukwiye kuhatinda cyane no kuhatekereza, kubera ko ariho ruzingiye. Uhashoboye yageze ku Mana, n'uwahananiwe uyu nguyu igihe cyangwa se umwanya we wose arimo arawuta agura umuriro wa jahannama, wal iyadhu billah. Arimo arawuta agura umuriro wa jahannama, wal iyadhu billah. Imitungo ye yose arimo arayita agura umuriro wa jahannama, wal iyadhu billah. Babandi bitanga cyane, na babandi bavuga ivugabutumwa, na babandi bigisha idini cyane, na babandi bakora ibikorwa by'Imana, aba nibo batinyiwe kuri uyu murongo cyane kurusha babandi bari mu byaha, bari no mu nzira zabo zidasobanutse, kubera ko we arabizi neza ko ntago ari gukorera Imana. Iyo yiba ntago avuga ko akorera Imana, iyo yica ntago avuga ko akorera Imana, iyo abeshya ntago avuga ko akorera Imana.
iyo yambura ntavuga ko akorera Imana. Iyo arimo atirisha, iyo arimo arya riba, iyo arimo akora ibyaha, usuzugura umubyeyi, aca umubana, ntago avuga ko akorera Imana. Bityo uyu nguyu azi icyo arimo gukorera, azi ko ari shitani, n'umwanya we wo kwicuza uri bugufi cyane kurusha weho urimo kujya kubeshya abantu ko wabaye umuyisilamu kandi nyamara ugiye kwishakira umugore cyangwa umugabo, kurusha weho ugiye kubeshya abantu ko urimo guhamagara abantu kugana Imana, kumbe urimo urishakira isadaka cyangwa zaka. Rimwe na rimwe ma'adha Allah ukaba ushobora no kubeshya kugira ngo unagere no kuri cya kindi mu bijyanye by'isi, kandi ukabeshya ubeshye idini cyangwa se ushingiye ko ari idini ugiye gutabara. Nko kuba ushobora guhaguruka ukavuga ikibazo mu bibazo by'idini kidahari, cyangwa se cy'igihimbano, cyangwa kidafite agaciro ko kuvugirwa muri uwo mwanya, cyangwa se akaba ari gusa ubwo uburyo bwo kugira ngo babashe kwigerera ku mutungo cyangwa icyubahiro cyangwa se ijambo cyangwa ishema cyangwa n'ibindi, ukabivuga ubyitirira Imana n'intumwa yayo, no kubyitirira Imana n'intumwa yayo harimo kubyitirira iby'Imana n'iby'intumwa yayo. Ubeshyeye umusigiti, ubeshyeye Imana; ubeshyeye abayisilamu, ubeshyeye Imana; ubeshyeye Qur'an, ubeshyeye Imana; ubeshyeye ishuri rya Qur'an, ubeshyeye Imana. Ibyo byose mu bigendanye n'Imana, ibi ni umurongo utukura. Kirazira niba byinjiremo kubera Imana, ubyinjiramo kubera inyungu zawe. Ad'u ila Allah, mpamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala, ubwo no kwitandukanya n'ibigirwamana, kubera ko nicyo gikomeye mu byaha Imana ishobora gukorerwa muri uyu muryango. Ala basira, bishingiye ku bumenyi. Ahangaha naho ni ikindi cyitonderwa cyane. Ubumenyi mwivugabutumwa ni shingiro, ni n'umusingi utanyeganyezwa. Ntago ivugabutumwa rikorwa mu gukekeranya cyangwa se ngo weho wumve ko ibyo weho ushaka ari byo n'Uwisilamu ushaka, cyangwa se ariyo nzira y'Uwisilamu. Hari inzira yawe weho nkawe, hari n'inzira y'Uwisilamu. Nk'Uwisilamu niba uhamagarira abantu kugana Imana, ugomba kubahamagara bishingiye ku bumenyi. Intumwa sallallahu alayhi wasallama niyo yategetswe ko ihamagara abantu kugana Imana ala basira, bishingiye ku bumenyi. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah, banza umenye ko nta yindi Imana iriho uretse Imana imwe rukumbi. Wastaghfir li dhanbika, nurangiza ubone kugira icyo ukora no kwicuza ku byaha byawe no guhamagara abantu kugana Imana, kubera ko wal asr, Imana irahirira igicamunsi, innal insana lafi khusr, umuntu ari mu byago bikomeye cyane, illa alladhina amanu, keretse wa wundi wemeye. No kwemera bishingiye ku bumenyi, kubera ko ntushobora kwemera utazi. No kugira ngo wemere koko ukuri ko kwemera ari nako kuvugwa muri aya, ni ukwemera gushingiye ku bumenyi, gushingiye ku gusobanukirwa kudashidikanywaho, bityo ukaba ufite igifatika wicayeho ugikomeye kandi wegamye ku nkingi itajegajega, ariyo nkingi y'ubumenyi muri bya bindi wemera. Wa amilu salihati, bagakora ibikorwa byiza. Ibikorwa byiza gutandukanya igikorwa cyiza n'igikorwa kibi, ibyo byose bisaba ubumenyi, kandi n'ubumenyi butajegajega, ni no kwegama ku nkingi ikomeye y'umutamenwa, ariyo nkingi y'ubumenyi, kugira ngo umenye icyo Imana yavuze n'icyo itavuze, icyo yabujije n'icyo yemeye. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam icyo yamenye, icyo yavuze n'icyo itavuze, icyo yemeye n'icyo itemeye, icyo yaziriye n'icyo yaziririje. Ubwo nibwo bumenyi, ni nacyo gikorwa cyiza, kubera ko kiba ari igikorwa cyo kugandukira Imana. Naho iyo udafite ubumenyi, ushobora kubwiriza abantu igikorwa uruzi ko ari cyiza, kumbe urimo urababwiriza ikibi ukababuza icyiza. Ushobora no kubuza abantu igikorwa, kumbe urimo urababuza icyiza ukabategeka ikibi. Ndatanga urugero rworoshye. Muri sunna z'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam harimo ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yajyaga inywa Zamzam ihagaze. Hanyuma no muri sunna harimo ko ugiye kunywa anywa yicaye. Usanze umuntu arimo anywa Zamzam ukamutegeka kwicara n'uburakari, ahangaha urimo uramubuza sunna, bityo ukaba uri kumukura ku murongo w'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahangaha weho gucyaha kwawe urimo urabwiriza ikibi, urimo urabuza icyiza ugategeka ikibi, kubera ko Zamzam muri sunna zayo harimo guhagarara no kuvanga sunna ni sunna. Bityo iyo ayinyweye yicaye ni sunna, niyo ayinyweye ahagaze ni sunna. Ntago ugomba kumucyaha muri imwe muri sunna ngo wimukureho kugira ngo umushyire ku yindi, ahubwo ugomba kumenya icyahagazeho. Urwo ni urugero rwa mbere. Urugero rwa kabiri, muri sunna z'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam harimo gusengana inkweto, by'umwihariko aho umuntu agiye gusengera iyo ntacyo agiye kwangiza, cyangwa se hadateguye nk'aho dufite muri kino gihe tugezemo, cyangwa se niyo haba hateguye ariko inkweto ze nazo ziteguye, ni sunna y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ko umuntu yasengana inkweto. Uramutse usanze umuntu aguze urukweto rwe rushyashya akaza kugira ngo yubahirize iyo sunna, yagera imbere y'umusigiti aho abandi bazikuyemo akarukura mu ishasha akarwambara,
akinjira mu musigiti wowe ushobora guterura ukajugunya hanze, ugasanga ubujije icyiza utegetse ikibi, unabangamiye umuyisilamu, kubera ko niyo byaba yangije umusigiti, kubangamira umuyisilamu ni haram byoroshye kurusha kuba weho wabangamira umuntu. niyo mpamvu intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ntago ari uwinjije inkweto mu musigiti, n'uwihagaritse mu musigiti. intumwa y'Imana yavuze iti da'uhu la tuzrimuhu, mumureke mwereke umucira inkarize no kwihagarika kwe, kubera ko ari byo bihenze kurusha kuba ikihagarika mu musigiti mukamenaho amazi. intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam mukamenaho indobo y'amazi, ikibazo kikarangira. Bityo ivugabutumwa rikeneye ubumenyi kandi rikeneye no gusobanukirwa imbibi n'imbago z'ubuyisilamu, ukamenya halali na haramu, ukamenya ibikoreshwa n'ibidakoreshwa, ukamenya ibyo bita nasikh wal mansukh, aya n'amategeko akiri gukora n'amategeko yasimbuwe, ukamenya impamvu z'ayo mategeko, ukamenya n'ubundi bucukumbuzi bwimbitse mu idini y'Ubuislamu kugira ngo ube umuvugabutumwa wa Kiislamu. Naho kugira ngo usohoze ubutumwa bwa Kiislamu ntabwo ukeneye ibyo ngibyo byose, ukeneye gusa kumenya iyo aya, ukeneye kumenya iyo hadithi, ukayishyira mu bikorwa, warangiza ukabwira n'umuntu uti numvishe hadithi iri mu gitabo cya Bukhari ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam yavuze gutya, aya mu gitabo cya Qur'ani nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yavuze gutya. Bityo ukaba urasohoje. Naho kujya impaka no kujya gusubiza ibibazo no kujya guca iteka no kujya gufata iya mbere no gufata intebe no kujya rimwe na rimwe no gufata n'imishahara ugiye kwigisha idini, yewe na bimwe mu nyoroshyo zihabwa abamenyi b'idini, weho ukajya kubyiganira muri ibyo ngibyo gusa kugira ngo wibonere ziriya nyoroshyo, ubumenyi nta buhari. ahangaha uri mu byago bikomeye, uri mu mazi abira, uri mu byago bikomeye, uri mu mazi abira, kubera ko iri dini ntago rigurishwa ibiciro bikeya, nta nubwo kandi urivugamo ari wa wundi wese gusa w'intyoza mu kuvuga, ahubwo ni wamumenyi usobanukiwe ibyo avuga n'ibyo yigisha. Aravuga ati ana wa man ittaba'ani, intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ayo nabayikurikiye bose bahamagarira abantu kugana Imana bishingiye ku bumenyi, kandi bahamagarira kugana Imana atari ukwigana bo ubwabo. wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, intumwa y'Imana nyagasana akavuga ati n'ubutagatifu n'ubwa Allah, kandi ntago twebwe mu bagahamagara abantu kugana Imana turi mu bangikanya Imana. Ariko uyu munsi ntibyatangaza kuba wakumva umuvugabutumwa utera ibipande, kuba wakumva umuvugabutumwa uraguza, kuba wakumva umuvugabutumwa ujya kubaha gushegera amarimbi n'ibiki byose, kuba wakumva umuvugabutumwa w'umubangikanya Imana uri mu bikorwa bitandukanye, urahira indahiro zitari za Allah, ahubwo arimo arahira base bamuhaye inka n'abatarazimuhaye, arimo arahira abasekuru atazi n'abazi, arimo yirahira amabuye, arimo yirahira zanda kukabura n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo ntago ari indahiro z'abayisilamu. By'umwihariko umuvugabutumwa agomba kugira imbibize no kujya kure n'ibangikanya Imana, kubera ko nicyo gikomeye kurusha ibindi ahamagarira abantu kugana. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati wa ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu, ati no muri hadithi za Ibn Abbas, igitabo ni Qur'ani na Sunnah. No muri hadithi za Ibn Abbas nyuma ya Qur'ani turajya kuri Sunnah. No muri hadithi za Ibn Abbas umusahaba w'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mu basahaba beza no muri babandi bakwirakwije ubumenyi kurusha abandi, ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ubwo yoherezaga Mu'adh ibn Jabal ila al-Yaman, qala lahu, yaramubwiye Mu'adh rahimahullah radiyallahu anhu, ni umusahaba mu basahaba bakomeye kurusha abandi, ni nawe mumenyi mu basahaba. intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iti a'lamu an-nasa bil halal wal haram Mu'adh, uzi kurusha abantu halali na haramu, ibizira n'ibiziruye ni Mu'adh mwene Jabali. Abangaba nibo intumwa y'Imana yoherezaga mwivugabutumwa. Lamma ba'athahu ila al-Yaman, ubwo yamwoherezaga muri Yemen. Ntabwo intumwa y'Imana yajyaga kohereza yafataga uwo ari wese cyangwa se uzi gusoma gusa n'iki, ahubwo yarebaga ufite ubumenyi kurusha abandi, nibo yoherezaga mwivugabutumwa. Ni nk'uko nguko Mu'adh umutwe w'abamenyi muri ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yoherejwe muri Yemen kugira ngo ajye gukora ivugabutumwa, kubera ko azi icyo agiye guhamagarira no kugana Imana. Hanyuma kandi afite bwa bumenyi basira ala basira, bwa bumenyi arabufite. Uyu nguyu niwe koko ubahirije amabwiriza yo guhamagarira abantu kugana Imana. Intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yohereje muri Yemen, yohereje Mu'adh ibn Jabal
yoherezayo na Abu Musa al-Ash'ari. Ibingibi ni mu kwezi kwa gatatu k'umwaka wa 10 nyuma yo kwimuka kw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muadhi yoherejwe muri Sanaa no mu bice bihakikije, hanyuma Abu Musa al-Ash'ari yoherezwa muri Adani n'ibindi bice bihakikije. Dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yabaha amahoro n'umutekano, agaha intebe idini ye kandi akahakura bya bindi byose biza kwitirirwa idini bitari idini, kandi akabaha umutekano n'amahoro, akabasubiza ubugenge bwabo n'imbaraga zabo n'umutekano wabo, kandi akabaha kugandukira Imana imwe rukumbi. Muadhi na Abu Musa boherejwe muri Yemeni ko bajya gukorayo ivugabutumwa, kandi bakajya no kuhamagara abantu kugana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aha Nyagasani akaba intumwa y'Imana babwira ko bagomba kugenda ari ikintu kimwe batari mu macakubiri. Ari nabyo bikomeye cyane mu bavugabutumwa bagomba kuzirikana, kuko uko murushaho kuba bamwe niko murushaho kugira imbaraga no kuvuga ijambo rikagera kure. Nuko murushaho gutatana no kuryana, niko ijambo ryanyu rigarukira ku minwa yanyu kandi ntirigire n'akamaro. Nawe ubwawe ugiye kurivuga ukarivuga uyikandagira, kubera ko uzi ko ibyo ugiye kuvuga nta naho bishingiye, nta n'ukuri bifite. Kubera ko iyo biza kuba ukuri cyane, weho wari kubigaragaramo kurusha uko weho wari kubivuga. Ariko niba ugiye kuvuga, banza ube umunyakuri, mwiyunge, mube ikintu kimwe, musenyere umugozi umwe, kugira ngo mubashe kuvuga ukuri kandi kubashe kugera henshi hashoboka. Ababwira kuba ikintu kimwe no kwirinda gutatana, koroshya no kwirinda gukomereza abantu. Ababwira abigisha gutanga inkuru nziza no kutagenda bakanga abantu gusa, ahubwo abantu bahabwe inkuru nziza, banabwirwe ibyiza by'Ubuyisilamu, banoroherezwe muri bo, ariko bitabangamiye, bitanagira icyo bihindura cyangwa se bihinyura mu mategeko y'idini ya Islam. Ubworohe no korohera abantu, ibyo bigomba kuba bishingiye ku murongo w'idini kandi no ku mahame y'idini. Ntabwo worohereza abantu uzirura ibyaziririjwe, cyangwa se ngo uziririza ibyaziruye ngo uvuge ngo urimo urorohereza abantu. Hanyuma aramubwira ati faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi. Aravuga ati lamma ba'atha Mu'adh ila al-Yaman faqala lahu, yaramubwiye intumwa y'Imana yabwiye Mu'adh, iramubwira iti innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab. Abantu ugiye gusanga ni abakristu n'abayahudi, ni abantu bahawe igitabo, basobanukiwe kandi bafite ubwenge, ni abantu bazi Imana, bafite n'ibyahishuwe bivuga kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimwe muri byo nubwo hari ibyahinduwe, ariko hari ibindi byinshi basigaranye, bityo bafite ubumenyi, basobanukiwe Imana. Ibibazo byabo ni ibibazo by'abantu bazi Imana kandi bafite ubumenyi kandi bajijutse. Ibingibi ni naho iyo tugiye kugaruka ku bumenyi mwivugabutumwa, ntago ari ubumenyi gusa bwo kumenya halali na haramu gusa ngo ube birarangiye, hoya, ahubwo ubumenyi burimo ibice bitatu. Ubumenyi mwivugabutumwa ry'idini ya Islamu burimo ibice bitatu. Ibyo bice iyo umuntu abimenye, ahangaha nibwo aba yagize ubumenyi koko bwo gukora ivugabutumwa. Icya mbere ni ukumenya icyo uhamagariraho abantu, ya halali na haramu, ya Qur'ani na ya sunna, bya mategeko na ya mabwiriza agenga Ubuyisilamu mu bikorwa bitandukanye ugiye kwigishamo cyangwa se guhamagaramo abantu. Ibi ngibi ugomba kubimenya no kubisobanukirwa, no kumenya uko uri buze, no kumenya ibyo ari byo neza mu buryo budashidikanywaho. Kumenya icyo ugiye guhamagara abantu nicyo cya mbere. Icya kabiri, ma'rifat hal al-mad'u, kumenya imiterere n'uburyo bw'ugiye guhamagara n'ugiye kubwira. Kubera ko ushobora kugera mu bantu ari abanywa b'inzoga gusa, ari ryo kosa bifitiye, wowe ukagenda ubabuza ubusambanyi batazi n'ubusambanyi icyo ari cyo. Kuko ushobora kugenda ukagera mu bantu ugiye kubigisha ubusambanyi, kumva abantu birira riba, muri bo nta n'umuntu ushobora no gutinyuka n'ikosa ry'ubusambanyi. Kuba ugiye guhamagara abantu ukagerayo ugenda uvuga utuntu duciriritse, kandi ubwonko bwabo n'ubwenge bwabo n'ibitekerezo byabo biri hejuru cyane y'ibyo weho urimo kuvuga, bazagufata nk'injiji muri bo, kubera ko uzavuga ibintu biciriritse nk'iby'abana. Cyangwa se abantu bafite ubwenge n'ubushobozi bw'ubwonko n'imyumvire buri hasi, wowe ukagenda uvuga ibintu biri hejuru cyane. Wagera muri hadisi ukagenda ukayitotora, ukavuga ibyo bazi n'ibyo batazi, bikarangira abantu basigaye bavuga ko uri umumenyi gusa cyangwa se ko uri umuhanga, ariko ibyo uvuga nta na kimwe bazi. Ntago umuvugabutumwa agenda ngo akore ivugabutumwa ngo bavuge ngo ni umuhanga, ahubwo ivugabutumwa nuko rigomba kugera ku ntego, n'ibyo wigishije abantu bakamenya ibyo ari byo kandi bakabisobanukirwa.
no kugira ngo ibyo ngibyo ubashe kubimenya nuko ugomba kumenya imiterere yabo ugiye kwigisha, nuko bameze, n'icyo bakeneye, n'uburyo babwirwamo, n'ibyo batabwirwa, n'umuco wabo n'ibiki, kugira ngo bigufashe no binakorohereze nk'ivugabutumwa ryawe. Hanyuma icya gatatu ni ukumenya uburyo noneho ugiye kwigishamo, kumenya uburyo ugiye kwigishamo. Bamwe mu bamenyi bakongeraho no kumenya ingurane uri bubahe kucyo uri bubabuze, ingurane uri bubahe kucyo uri buze kubabuza. Kubera ko umuntu nibyo ugiye kumbuza ubusambanyi, ariko se numara kumubuza ubusambanyi uri buze kumusigira iki? Allah subhanahu wa ta'ala yamusigiye indoha. Umuntu ugiye kumubuza kunywa inzoga, ariko se niba ugiye kumubuza inzoga uri buze kumusigira iki? Nyagasani yamuziruriye byinshi cyane byo kunywa amaji n'amazi n'ibindi bitandukanye bidasindisha yemerewe kunywa. Ugiye kumubuza kurya ingurube, uramusigira iki? Ugomba kumusigira ihene n'intama n'inka n'ibindi bitandukanye. Ni nk'uko nguko n'andi mategeko yose. Umuntu niba ugiye kumukura muri riba, ugomba no kumwereka ko Nyagasani yaziruye ubucuruzi bwemewe, kandi ko hari umurongo mwiza wo gukoramo no gushakamo umutungo utari umurongo wa haramu. Bityo abandi bamenyi bakongeraho ko mu bintu bishingiyeho mu kumenya no gusobanukirwa ivugabutumwa ari ibintu bine. Icya mbere ni ukumenya icyo ugiye guhamagarira, cya mbere kurusha ibindi kumenya Imana n'amategeko yayo n'amabwiriza yayo n'ay'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanyuma icya kabiri kumenya imiterere y'uwo ugiye guhamagara, n'ibyo akunda n'ibyo yanga, n'ibijyanye n'ibigendanye no kumwigisha. Hanyuma icya gatatu ukamenya uburyo uri buze kubimwigishamo, aribwo bwa bugenge Nyagasani yigisha. Ubwo bugenge bugomba kugendana n'uwo ugiye kubwira. Hanyuma bakongeraho bamwe icya kane, aricyo kumenya ingurane y'icyo uri bumuhe kuri bya bindi byo ugiye kumubuza. Aha intumwa y'Imana iravuga iti ugiye kusanga abantu mu bahawe igitabo, niho kumumenyesha abo agiye kubwirwa. Ubumenyi arabufite, agiye kumumenyesha abo agiye kubwira. Hanyuma namara kumumenyesha abo agiye kubwira, ari buzane igice cya gatatu, aricyo cyo kumenya uburyo ari bubigishemo. Aramubwira ati faliyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Icya mbere uzabahamagarira kizabe kumenya ko nta yindi Mana iriho uretse Imana imwe rukumbi. Yarangije kumwigisha uburyo agiye gukoramo dawe n'ivugabutumwa rye. Kumenya ko nta yindi Mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, nk'uko twabivuze, twanabivuze, nibwo buryo, ni nayo vugabutumwa rya mbere umuntu agomba gukora. Ntago umuvugabutumwa agomba guhera ku bitangaje no kuvuga utuntu tudasanzwe kugira ngo gusa yikusanyirize abantu kandi anabone n'abantu benshi. Hera ku byo Imana yakwigishije n'ibyo intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam bakwigishije. Hanyuma ibindi kwitabirwa, ibyo ngibyo ni bya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ubushake bwe. Abishatse wavuga n'ibitangaje bikakuroha aho kugira ngo bigukusanyirize abantu. Ariko wigishije iby'Imana niyo warohama kubera ko warohamye kubera Imana, ntago waba warohamye kubera ko wihimbiye inzira yawe hanyuma ikaguca mu mazuru. aravuga ati faliyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa fi riwayati ila an yuwahhidu Allah. Mu yindi mvugo ubigishe ko bagomba kugaragira Imana imwe rukumbi gusa no kwitandukanya n'ibigirwamana. Nibamara kubyumva no kubyemera, intumwa y'Imana iravuga iti fa inhum ata'uka lidhalika, nibaramuka babyumvishe bakabyemera bakakumvira muri ibyo ngibyo, fa alimuhum anna Allah aftarada alayhim 5 salawatin fi kulli yawmin wa layla. Uzabone nibamara kukumva bakabyemera, uzabone kubigisha ko Imana yabategetse amasengesho 5 akorwa amanywa n'ijoro. Aya masengesho 5 ni inkingi mu nkingi z'idini. Niryo tandukaniro ry'umuyisilamu n'umuhakanyi. Iyo umuntu amajije guhamya ko nta yindi Mana iriho uretse Imana imwe rukumbi, akirinda ibigirwamana, akajya ku murongo wo kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala, ikimenyetso cyonyine kimugaragaza n'isengesho kurusha ibindi byari byo byose. Ikimenyetso cyonyine kimugaragaza n'isengesho. Rubyiruko rwa Islam, Bayisilamu kazi by'umwihariko, kubera ko abayisilamu kazi ku ruhande no ku mwanya w'isengesho intege zabo ni nkeya. Intege zabo ni nke. Ariko ubu saba Islamu kazi n'urubyiruko rwa Islamu rutangiye gutatira isengesho no kuva ku murongo w'isengesho, kandi risengesho niyo alfarqu baina almar'i wal kufr, niryo tandukaniro hariri hagati y'umuntu n'ubuhakanyi. Bityo faman aqamaha aqama ad-din, wa undi yihagaritse nkuko biri mu mvugo yitirirwa intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ko urihagaritse abahagaritse idini, uhagaritse isengesho abahagaritse idini.
bityo uriretse nawe abasenye idini. Iri sengesho niryo rikugaragaza rikagaragaza n'ubuyisilamu bwawe nyuma yo guhamya ko nta yindi mana iriho uretse Imana imwe rukumbi. Ntabwo uzagaragazwa n'umujitandiyo, ntabwo uzagaragazwa n'ingofero, ntabwo uzagaragazwa na salamu ugenda utanga, ntabwo uzagaragazwa n'ibyicaro by'abayisilamu, ntabwo uzagaragazwa na karitsiye y'abayisilamu, ntabwo uzagaragazwa n'isadaka watanze, ntabwo uzagaragazwa na social media, bya bindi byo urubyiruko rw'ubu ngubu n'abantu b'ubu bamayije guteramo ubwenge bwabo. Ugasanga umuntu aho ari hose arimo aragenda yitangaza, ahanyuze hose arapostinga, ahanyuze hose arimo arafotora, ahanyuze hose arimo aragaragaza. Ibyo ntabwo ari byo bizagaragaza idini yawe. Isengesho as-sala Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam mu gihe cyayo cya nyuma mbere yuko ipfaho gato iti as-sala wa ma malakat aymanukum. Isengesho n'aba bandi bari munsi y'amaboko yanyu mubyiteho mu bihe agaciro, kubera ko iryo sengesho nicyo gikomeye kurusha ibindi. Intumwa y'Imana yigisha Muadh iti nibaramuka bakwemeye bemeye ko baye abayisilamu, bemeye ubuyisilamu, bigishe isengesho amasengesho 5 fi kulli yawmin wa layla, kuri buri manywa nijoro. Irya mbere ni isengesho rya dhuhuri rikorwa iyo izuba rirenze ikera gati cy'ikirere kugeza ubwo igicucucucu cy'umuntu kireshye nawe cyangwa se cy'ikintu kireshye nacyo. Aha ugakora isengesho rya dhuhuri. Hanyuma ku gitsina gabo rigakorerwa mu mbaga, ku gitsina gabo rigakorerwa mu mbaga igihe bishoboka, byaba bidashoboka ariko umuntu akubahiriza ayo masaha y'isengesho, atitwaje akazi, atitwaje urugendo, atitwaje ahari hose n'ibyo ari byo byose, ahubwo akamenya n'amabwiriza n'amategeko arigenga kugira ngo aryubahirize. Ibi nibyo bigaragaza ubuyisilamu bwe. Hanyuma isengesho rya kabiri ikaba isengesho rya al-asri itangira kuva igihe igicucucucu cy'ikintu cyangwa cy'umuntu kireshye nacyo cyangwa nawe kugeza igihe izuba rirengeye. Umwanya mugari cyane wo gukoramo isengesho, ariko ukirinda kurikora mu masaha yaryo ya nyuma kubera ko ibyo none ari igikorwa cy'uburyarya. Hanyuma isengesho rya magharibi umuntu akarikora kuva izuba rirenze kugeza igihe igicu cy'umutuku kigaragariye, kuva igihe igicu cy'umutuku kigaragariye cyangwa se kirengeye, kirengeye mu ijoro, kubera ko iyo izuba rimaze kurenga hasigara igicu cy'umuhondo kigakurikirwa n'igicu cy'umutuku, hanyuma kigakurikirwa n'igicu cy'umweru. Igicu cy'umutuku iyo kirenze isengesho ahangaha rya magharibi riba rirangiye. Hanyuma isengesho rya al-isha ritangira igihe ijoro ryuzuye cyangwa se igicu kimaze kurenga kugeza muri 1/2 cy'ijoro, akaba ariho heza, cyangwa se kugeza kuri al-fajr, kuri wa wundi ufite impamvu ko agomba gukoramo isengesho rya al-isha. Hanyuma n'isengesho rya subuhi rya al-fajr rikorwa umuseke wa kabiri nyawo utambitse kugeza izuba rirashe. Umuntu akihangana amasengesho yakayakora muri kino gihe. Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Mukuri isengesho kubemera Imana ryashyizwe mu bihe ntarengwa kandi bihe bizwi. Ibyo bihe kugira ngo ubyubahirize, ubwo nibwo buyisilamu, ni nabwo bwemera Imana, ni nayo nzira, ni nacyo kimenyetso kikugaragaza niba ushaka kumenya niba ko uri indyarya. Abantu bagiye bafite ingingimira nyinshi cyane, wamubeshya kumva ko wabaye indyarya, icyo usitayeho cyose akumva kuri indyarya, nibyo kubeshya n'uburyarya, n'ibindi bimenyetso by'uburyarya n'uburyarya. Ariko niba ushaka kwimenya ko uri indyarya cyangwa se uri umwemera Imana cyangwa se utari umwemera Imana, irebe ku isengesho. Yewe urubyiruko rwa Kisilamu, yewe muyisilamukazi, yewe muyisilamu, yewe uwiyita kuri umuvugabutumwa wa Kisilamu cyangwa se uwari wese wa Isilamu, urashaka kumenya ubuyisilamu bwawe, reba isengesho ryawe. Niryuzura uzaba ubuyisilamu bwawe bwuzuye, niricagata ubuyisilamu bwawe buzaba bucagase, niribura n'ubuyisilamu bwawe buzaba bwabuze. Niba nta gaciro uha isengesho, ushobora kurigurana umuziki cyangwa ubukwe cyangwa umupira cyangwa ubucuruzi cyangwa ikiganiro kinwanwa n'ibindi nk'ibyo ngibyo, umenye ko ubuyisilamu bwawe nawe ntaho bushingiye, nta naho buri. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iramubwira iti fa inhum ata'uka lidhalika, nibaramuka bakumviye kuri iryo sengesho, fa'alimuhum anna Allah aftarada alayhim as-sadaqa tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim. Uzabigishe ko Nyagasani yabategetse ko bagomba gukora mu mitungo yabo isadaqa, ariyo zaka y'itegeko. Zaka y'itegeko igomba gukurwa mu bakire babo igahabwa abakene babo. Iyi ni dalili icyambere yuko zaka ari itegeko ku mukire. Zaka ni itegeko ku mukire. Bityo umukire wese ufite igipimo cya zaka, urugero agaciro k'amafaranga 400 kuzamura, bimaze umwaka bitarajya munsi yabyo, uyu nguyu aba yabaye umukire, aba agomba gutanga zaka. Hanyuma
ni ikimenyetso cy'uko zaka iva mu bakire ijya mu bakene, ntabwo iva mu bakire ijya mu barimu ba Kisilamu, nta nubwo iva mu bakire ijya mu bikorwa by'umwihariko by'abantu, nta nubwo iva mu bakire ijya mu bakire, nta nubwo iva mu bakire ngo ijye mu bana babo cyangwa se mu rubyaro rwabo no mu bindi nk'ibyo ngibyo, aho umuntu yumva hadith akayumva nabi bakakubwira ngo nitongi ushyize mu kanwa k'umugore wawe ni sadaka, ngahita yumva ko bityo niba ngaburiye umugore wanjye n'abana banjye ubwo nabirangije kuko nabyo ni sadaka. Niba mvuze neza nabyo ni sadaka, iyo ni sadaka mu mwanya wayo, ariko zaka y'itegeko igomba gukorwa mu mitungo igatangwa ihabwa babandi bayigenewe, ya matsinda 8 yigishwa muri fiqh cyangwa se nyagasani yigishije ko ariyo agomba guhabwa zaka. Hanyuma no mu bindi bigaragaramo nuko zaka umuntu ayitanga aho umutungo uri, kubera ko ubukire aho buri ni naho hagomba gutangwa iyo zaka kugira ngo hakemurwe ibibazo byabo bakene, ariko iyo ntaba hari nibwo ishobora kujyanwa ahandi n'andi mategeko menshi ashobora kugarukirwaho mu bijyanye n'imiryango ya fiqh, abantu bagasobanukirwa amategeko n'amabwiriza agenga zaka, amabwiriza yoroshye cyane na zaka nkeya cyane uwo ari we wese yatanga aramutse abisobanukiwe, afite gake cyane mu kwemera mu gituza cye. Ntabwo bikeneye ko agira imani nyinshi cyane ngo atange zaka, gake cyane agafite mu kwemera mu gituza cye yatanga zaka, kubera ko iroroshye n'amategeko yayo n'amabwiriza yayo aroroshye, no kubikora ni igikorwa cyoroheje cyane, kandi n'abantu dutakaza ibirenze zaka inshuro n'inshuro, kandi n'imitungo yacu ikaguma itahungabanye, bityo havuyemo zaka ntabwo ariyo yayihungabanya ahubwo yayongera kandi ikayitubura. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati fa inhum ata'uka lidhalika fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, nibaramuka bakumviye bakemera gutanga zaka, uramenye ntuzajye kujonjora mu mitungo yabo ngo utoranyemo ibyiza kurusha ibindi n'ibihenze kurusha ibindi, ahubwo zaka muri zaka umuntu atanga ibiri hagati no hagati. Wala tayammamu al-khabitha minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fi, ntimuzatoranye bya bindi bipfuye kandi bibi cyane ngaba ari byo mutanga nyamara mubihawe mwebwe ntimwabyakira cyetse mubanje guhumiriza cyangwa ibibazo byabarenze nibwo mwabyakira, icyo ntago ari cyo gitangwa. Nanone iyyaka wa kara'ima amwalihim, uramenye ntuzajye gutoranya ibyiza cyane. Niba ugiye gufata amatungo ugende ufate imfizi yimya mwishyo ngaba ariyo utwara, ugende utoranye imbyeyi ibyara 2 cyangwa 3 aba ariyo utwara, ugende ufate imitungo ishishe kurusha iyindi cyangwa se imitungo akunze kurusha iyindi aba ariyo utwara muri zaka. Kirazira muri Islam iyo umuntu agiye gutanga zaka atanga awsatul amwal, ibiri hagati mu mitungo n'ibiri hagati bidaciriritse kandi bitari no hejuru cyane, kubera ko umutima waremanywe ubugugu. Iyo uwutwariye ibyiza ugira ingingimira kandi ukagira no kwifata rimwe na rimwe ukaba wanasandara, akakubwira ati shyira hasi nta sono ufite. Kubera iki? Kubera ko ibyo ufashe urarengereye, iyo nta subira afite muri we ashobora kubikubwira, kandi n'umutima ukanga abatwara ibyiza byawo kurusha ibindi. Niyo rero umuntu agiye gufata zaka afata ibiringaniye, ntufate ibibi cyane ngo ufate kandi karamutse kanabuze ntiyajya kugashakisha ngo bari kutwara muri zaka. Icyo gihe ubusuzuguje zaka kandi utesheje n'agaciro n'urugiye kuyiha, kubera ko ntacyo biri buze kumarira, ariko numuha icyo hagati no hagati kububasha n'imigisha y'Imana kizagira akamaro. Aravuga ati wattaqu da'watal mazlum, hanyuma aho mugiye niryo vuga butumwa mugiye gukora nabo ngabo mugiye kwigisha, muramenye mwirinde ubusabe bw'uwahuguje, muramenye ntimuzagire uwo muhuguza, byaba ari mu mitungo, byaba ari mu cyubahiro, byaba ari mu mvugo, byaba ari mu gufata imyanzuro, byaba ari mu kwigisha, byaba ari mu gufata imitungo yabo, yaba ari isadaka cyangwa se ya zaka n'ibindi bitandukanye. Muramenye ntimuzahuguze, muzabikore muri inyangamugayo, muri abatabera, uzabikora uri ku murongo. Aha ni nicyo umuvuga butumwa wese agomba kuzirikana, ubunyangamugayo, kubera ko uwo uhuguje, intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam iravuga iti wattaqu da'watal mazlum, muzatinye ubusabe bw'uwahugujwe. Ntago ari kugira ngo dutinye ubutsabe, ahubwo tuzatinye no guhuguza, kubera ko nituramuka tuguye mu muryango wo guhuguza, hanyuma wamara kugwamo wa wundi wahuguje akazamura ibiganza, ahangaha uroramye ikibazo ibyago. Byirinde mbere yuko bikugeraho, fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijabu, kubera ko ubusabe hagati yabwo n'Imana nta rutangira rurimo, buzamuka bwihuse. Nyagasani agahita bwakira akavuga kuri wa wundi wahugurwa ati ndahiye icyubahiro cyanjye n'ishema ryanjye nzakurengera, kabone nubwo haca igihe.
uwahugujwe ararengerwa, kabone nubwo ushobora kumuhuguza ukamubwira nabi, ukamusuzugura, ukamusohora munsi y'igiti, cyangwa se ukamwiba umutungo, cyangwa ukamubeshya, cyangwa uramuhuguje, nasaba Imana akagusabira uri umuyobozi, uri umuvugabutumwa, uri ubusabe bwe buzakirwa, kabone nubwo ushobora kumara umwaka 1, 2, 3, 5 widegembye urimo ugenda useka, cyangwa se abantu babona urimo uzamuka, ariko hari igihe uzamanuka wisange munsi y'abandi bose, yaba ari hano ku isi cyangwa se ku munsi w'imperuka, kuko Nyagasani yasezeranyije ko ubwo busabe atazabusubiza inyuma. Akhrajahu hadithi yakiriwe na Bukhari na Muslim, umwanditsi rahimahullah akavuga ati walahuma an Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yawm Khaybar. No mu yindi hadithi ya Bukhari na Muslim kuva kwa Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu, mbasaba b'intumwa Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'umumenyi babo, aravuga ati ko intumwa Imana ku munsi urugamba rwa Khaybari yavuze igira iti la'utiyana rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi. Ati intumwa Imana yaravuze ati ejo nzaha ibendera ry'ubuyobozi bw'urugamba ndihe umugabo ukunda Imana n'intumwa yayo, unakundwa n'Imana n'intumwa yayo. Ikintu gikomeye cyane buri uwo ari we wese mu bayisilamu no mu bemeramana aharanira kandi arwana nacyo, n'ibyo dukora byose turashaka urukundo rw'Imana n'intumwa yayo, turanashaka no gukunda Imana n'intumwa yayo, turashaka no kwishimirwa n'Imana n'intumwa yayo. Intumwa y'Imana rero isezeranya abasahaba ko umunsi w'ejo izatanga iryo bendera, ikaha umwanya wo kuyobora urwo rugamba kuri wa wundi ufite ibyo ngibyo muri we. Umwanditsi umusahaba w'intumwa y'Imana ari we Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu aravuga ati fabata an-nasu yaduquna laylatahum ayyuhum yu'taha. Abantu bose baraye barimo bajujura, barara bafite amakenga, barara bafite amashyushyu, barara bifuza ko nibura ribo iryo darapo ryahabwa, ko iryo benda ribo ryahabwa. Buri wese yibaza ati rirahabwa nde, ninde uri buze kurihabwa? Wowe ninde ukunda Imana n'intumwa yayo, ukundwa n'Imana n'intumwa yayo? Kubera ko iki ngiki nicyo gihakomeye kurusha ibindi, nizo ngamba n'ibikorwa byose bakoraga n'ibyo dukora, nta kindi tuba dushaka n'icyo ngicyo. Kumva ko ejo azamenyekana uwatsinze, ni nk'ahandi abantu bashobora gukora ikizamini imyaka igera kuri ubuzima bwabo bwose, hanyuma bakababwira bati wari umaze imyaka 70 ukora ikizamini, mwagikoze muri benshi, ariko ejo tuzagaragaza uwatsinze muri ya myaka yose 70. Buri wese yifuza kuba yaba we, na buri wese agira amashyushyu n'amatsiko yo kumenya ngo uwo ninde. Ibyo nibyo byaranze abasahaba muri icyo gihe. Aravuga ati falamma asbahu, bamaje kugera mu gitondo, ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bumaje gucya twese cyangwa se abasahaba bamaje gucya, berekeye ku ntumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam, wa kulluhum yarju an yu'taha, buri wese asaba Imana anafite amashyushyu muri we ko ari we wahabwa iryo bendera, agahabwa n'iryo kuzo, akanagerwaho na ya nkuru nziza yaraye itanzwe. Baraza bageze ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, intumwa y'Imana iravuga iti ayna Ali ibn Abi Talib, Ali mwene Abi Talib ari hehe? Umusahaba mu basahaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, n'igikomerezwa mu bikomerezwa by'abasahaba n'abagandukiramana, uwa kane mu sigire basigariyeho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu kuyobora ubuyisilamu n'abayisilamu. Uyu umuhungu wa se wabo w'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam warerewe mu rugo rw'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam, nibyo koko arabikwiye, kuko ni umusahaba mwiza kandi ni intwari mu ntwari, ni n'umugandukiramana wagandukiramana bimena kurusha abandi, mu bambere binjiye ubuyisilamu kandi bumvisha intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaba n'uwa mbere by'umwihariko mu rubyiruko. Arabaza ati Ali ibn Abi Talib arihe? Qila huwa yashtaki min aynayhi, baramubwira bati Ali afite ikibazo, arwaye amaso, yagize ikibazo gikomeye cyane, ahantu hamwanze amaso arabyimba, azana amarira n'ibiti byose ntabasha kureba, yahumye. Intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam, umusahaba aravuga ati fa arsalu ilayhi, intumwa y'Imana yohereza abantu kwa Ali, fa utiya bihi, bamuzana bamuteruye, baramumuzanira. Fabasaqa fi aynayhi, intumwa y'Imana icira mu maso ya Ali ibn Abi Talib, wada'a lahu, irangije imusomera idua, fabara'a hatta ka'an lam yakun bihi waj'un, ati ahita akira n'amaso arongera areba, ububyimbe buragenda, ubutukure buragenda, amarira arahagarara, ubuhumyi burahagarara, arongera areba ka'an lam yakun bihi waj', nkaho ntacyo yigeze aba.
ibi ni mu bitangaza by'intumwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. N'intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam ni yakoze ibitangaza byinshi kurusha iby'izindi ntumwa izo arizo zose zishobora kuba zarakoze, kubera ko ibitangaza bye ni byinshi cyane kandi mu buryo butangaje n'ahantu henshi cyane hatangaje, ariko ibyo ntawabimenya usibye umumenyi, kubera ko utari umumenyi agendana n'igitangaza mu bitangaza by'intumwa y'Imana ariko atakiza aricyo Qur'ani hagati y'amaboko ye. Yumvi asomerwa hadithi muri hadithi z'intumwa mu bitangaza by'intumwa ntamenye ibyo ari byo kubera ko atabizi, ariko intumwa y'Imana niyo ntumwa yakoze ibitangaza byinshi kurusha izindi mu ntumwa. Aravuga ati amaje intumwa y'Imana imeje kumuvura no kumusiga nkaho atigeze agira uburwayi, fa'atahu raya, intumwa y'Imana imuha ibendera gushimangira ko ari we mugabo ukunda Imana intumwa yayo kandi ukundwa n'Imana intumwa yayo. Hanyuma faqala, intumwa y'Imana yaje iramubwira iti, ibi nibyo bigambiriwe muri iyi hadithi, aramubwira iti unfudh ala rislik, ngaho genda kandi ugenda utuje. Kubereka agiye ni hehe? Agiye gutangaza idini y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, agiye gukora ivuga butumwa ry'ibikorwa mu guhamagarira abantu kugana Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Genda utuje, gendana umutuzo, genda wiyoroheje, genda utagiye gukanga no gukangata no kubeshya no kwiba no kwambura no, genda utuje, ugende wiyubashye, ugende uciriritse kubera ko aho ugiye harakomeye. Genda utuje. Aravuga ati hatta tanzila bisahatihim, kugeza ubwo uri buze kugera ku kibuga cy'ikotaniro. Aravuga ati thumma du'uhum ila al-islam, nurangiza ubahamagarire kugana uwisilamu. Kubera ko ikijyanye uyu muntu kurusha ibindi nuko abantu baba abayisilamu, ikijyanye uyu muntu kurusha ibindi nuko abohora burabutaka ugiye kugandukira Imana kuri bwo ntiyongere kurebwa ikijisho cyangwa se kwicwa cyangwa se kubangamirwa. Bityo agomba kugenda atuje, yanageraho icyambere agomba kubahamagarira no kugana uwisilamu. Kubera ko babyemeye cyangwa se bakemera guca bugufi cyangwa se bakemera kureka kubangamira abayisilamu n'ubuyisilamu, icyo gihe nta n'impamvu y'intambara, nta n'impamvu y'urugamba, kubera ko urugamba icyo rugambiriye no kugira ngo bwa buhugu bwakorerwaga umuyisilamu buvanweho na wa muziro wakorerwaga abasengaga Imana uvanweho, abantu bemererwe gusenga Imana bisanzuye kandi ntawe bareba ikijisho, kandi no kuri guhabwe agaciro, guhabwe n'intebe. Iyo ibyo bibonetse nta kindi kiba kigomba kurenzwaho, icyo gihe biba bitunganye. Niyo bemeye uwisilamu icyo gihe biba byemewe kandi biba bitunganye, nta n'ikigomba kurenzwaho. Bityo n'uwari wese uri kumwe n'utamubangamiye, utamwishe, utamurwanyije, utamubujije iswala, utamubujije igisibo cye, uyu kirazira kikazirizwa muri Islam kuba yamureba ikijisho cyangwa se ngo amutangarize urugamba cyangwa se amubangamire mu buryo ubwo aribwo bwose, kubera ko icy'ingenzi gisabwa nk'umuyisilamu warangije kukibona. Bityo ibindi bisigaye ni umugereka. Niba ukeneye ibya mirenge birenze ibyo ngibyo wabonye, weho icyo gihe ufata inzira ukajya gushaka aho uri buze kwibonera, kubera ko isi y'Imana ni ngari. Ariko ntabwo wemerewe guteza umwuka mubi no kubangamira no kugira uwo urwanya, ngo kubera ko utabonye iby'imigereka, kubera ko utabonye ibirenze kuri bya bindi by'ibanze uhabwa mu idini yawe. Aravuga ati numara kubahamagara ubuyisilamu, icyo gihe niba bwakira, icyo gihe bizaba birangiye. thumma du'uhum ila al-islam wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqi Allah ta'ala fihi, unabasobanurire icyo basabwa gukora mu buyisilamu, kuko nta kindi ni uguhamya Imana imwe rukumbi no kwirinda ibangikanyamana, nta kindi ni ugukora amasengesho, nta kindi ni ugutanga amaturo y'itegeko, nta kindi ni ugusiba igisibo igihe cyaje, nta kindi ni ugukora umutambagiro igihe cyawe kigeze kandi ubushobozi buhari n'uburyo, nta kindi ni ukureka ibiyobyabwenge, ni ukusabana, ni ukubanira neza umuturanyi, ni ukubaha no kwiyubahisha, ni uguteza imbere isi n'imperuka, ni uguharanira kuba mwiza kurushaho. Ibyo ni byo ubuyisilamu busaba, nta n'ikindi busaba. Ati rero babwire n'ibyo basabwa nibamara kuba abayisilamu, kuko nta na kibi na kimwe kirimo. Arangije aramubwira ati fa wallahi, ndahiye Imana, la yahdi Allahu bika rajulan wahida, nkurahiriye Imana ko Nyagasani aramutse ayoboye umuntu umwe gusa, kubera ko wabivuze ukabisobanura ukamwereka ukuri k'ubuyisilamu akabusobanukirwa, khairul laka min humuri na'am, ibyo ni byiza kuri weho, byaba bifite agaciro kurusha kuba wahabwa amashyo y'ingamiya zitukura. Ibyo ntacyo byakumarira, nta nubwo byaruta umuntu umwe gusa waba umuyisilamu, kubera ko wasobanuye ukanagaragaza ukuri n'ibyiza by'ubuyisilamu. Iki ngiki ari nacyo umuvugabutumwa agomba gukora. Ugomba no guharanira guhamagarira abantu kugana Imana, kandi ukabikora nta wundi ushaka kubyereka usibye Allah subhanahu wa ta'ala.
umwanditsi aravuga ati wa qawluhu yadukuna, n'ijambo baraye bafite amashyushyu cyangwa se baganira, ay yakhuduna, cyangwa se bishatse kuvuga ko baraye bakwirakwiza ibiganiro cyangwa se bose barimo bajya inama bibaza baganira, buri wese arimo aricyo kimuraje inkera n'inshinga, arimo yibaza ati ninde uri buze guhabwa rirabendera. Bityo uwisilamu niyo dini y'ukuri, kandi n'uyiriho agomba kuyihamagarira. N'uware wese waba uri ku Buyisilamu ntabuhamagarire uyu nguyu yaba yataye umurongo nyawo w'idini ye y'Ubuyisilamu, kubera ko ufite icyiza aba agomba kukirata no kugihamagarira abandi, no kwifuza ko isi yose yamusanga muri cya cyiza, ari nabyo umuyisilamu asabwa kandi agomba. Muri iyi hadithi harimo byinshi cyane dukuramo. Icya mbere nuko inzira y'abakurikiye intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ari yo ngiyo guhamagarira abantu kugana Imana no kwirinda kwihamagarira no gushaka ko abantu bagana Imana kurusha uko bakugana. Naho ushaka guhamagarira ibindi bitari ibyo ngibyo, nko kwihamagarira we ubwe ku giti cye ngo bamuyoboke, ibyo ngibyo aba ari umuhamya cyangwa se umuhamagazi wa shaytani, kubera ko shaytani iyo itegeka abantu ko bayihamagarira ko bitangazaho kugira ngo batangaze Allah subhanahu wa ta'ala. Mu bindi nuko ahangaha uyu muntu wari wese agomba kwita ku kijyanye na ikhlas, gukora kubera Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala mu byo agiye gukora, kandi nanone akazirikana ko abenshi mu bavuga butumwa cyangwa se abenshi baba bahamagarira abantu kugira ngo babagane bo no kugira ngo bazamure izina ryabo aho kugira ngo bazamure irya Allah subhanahu wa ta'ala, bityo akitandukanya n'abo ngabo benshi, akaba umwe muri babandi bahamagarira abantu kugana Allah subhanahu wa ta'ala, nta kindi bashyize imbere usibye Allah. Hanyuma ikindi nanone nuko ugomba kumenya uko guhamagara cyangwa se vuga butumwa, ugomba kuba ufite ubumenyi ku mategeko y'idini ya Islam, kuko utabufite ntacyo waba urimo guhamagarira. Hanyuma ikindi nanone no kugaragaza agaciro ka tawhidi, no kuba tawhidi ariyo ikomeye kurusha ibindi mu byo umuntu ahamagarira, no kwirinda ko abantu bashobora gutuka Imana cyangwa se bayambura ukuri mu kuri kwabo, byaba ari mu kuyambura amazina yayo n'ibisingizo byayo, byaba bayigereranya cyangwa se bayahinyuza cyangwa se bayahindura cyangwa bayagereranya n'ibindi, ibyo byose biri mu gutuka Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyuma no mu bindi byo dukura muri iyi ngiyi nuko nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala kuba yabangikanywa n'icyo ari cyo cyose, ibyo ari nko gutuka Imana, bityo umuntu agomba guharanira ko abantu bubaha Imana kandi ntihagire uyibangamira cyangwa se ngo ayituke. No mu bindi dukuramo ari nacyo gikomeye kurusha n'ibindi, nuko umuyisilamu agomba kujya kure y'ibangikanyamana kandi akirinda n'abangikanyamana, kubera ko nyagasani avuga ati wama ana minal mushrikin, babandi bahamagara abantu kugana Imana aravuga ati nta nubwo twe turi mu bangikanyamana. No mu bindi nuko tawhidi ariryo tegeko rya mbere uyu muntu yategetswe, nibyo mu byo dukuramo. Hanyuma ahandi kubiheraho nibyo tegeko, hanyuma ibindi bikaza nyuma. N'igikomeye kurusha ibindi nyuma ya tawhidi ni isengesho, bityo uwakoze isengesho aba yemeje ubuyisilamu bwe. Hanyuma ikindi nanone nuko kuganidukira Imana imwe rukumbi ari uguhamya Imana imwe rukumbi no kwirinda kwibangikanya n'icyo ari cyo cyose. Hanyuma no mu bindi dukura kandi tugasobanukirwa muri iri somo nuko umuntu ashobora kuba ari muri ba bandi bayobye ariko akayoboka kubw'impamvu ntoya cyane yo kumubwira gusa ijambo bikaba byamuha kuyoboka Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aha nanone turasobanukirwamo ko umuntu ashobora kuba afite ubumenyi ariko ntamenye ko abufite, cyangwa se akaba yanabugira ariko ntabushyire mu bikorwa. Bityo ubumenyi ni ukumenya ko ubufite, hanyuma no kubushyira mu bikorwa nibwo buba bwuzuye kandi nibwo buba bugize agaciro. Hanyuma nanone nuko tumenya ko iyo umuntu agiye gukora ivugabutumwa ahera ku by'agaciro, agenda akurikizaho ibintu uko bikurikirana mu nzego, ntago ari ukuvangavanga cyangwa se hubuhubu, ahubwo ni idini ifite umurongo, ifite ibiremereye n'ibyoroshye, ifite inzego mu byo ihamagarira, bityo umuntu agomba kubishyira ku murongo wabyo. Hanyuma aha nanone tumenya ko abahabwa zaka turabasobanukirwa aho ari abakene, kandi abakene bahariya kandi ikurwa no mu bakire kugira ngo ihabwe babakene. Ikindi nuko umuvugabutumwa agomba kumenya ko ibibazo ashobora guhura nabyo muri dawa bigomba gukemurwa n'ubumenyi n'ubwitange no kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo anagomba no kwirinda imitungo myiza kurusha iyindi mu bantu, no kwirinda ubusabe bw'uwo yahuguza cyangwa se kwirinda guhuguza. Hanyuma no kubwirwa ko ubusabe bw'uwahugujwe butajya bugira rutangira, iyo abusabye nyagasani arabwakira. Hanyuma no mu bindi dusobanukirwamo ahangaha
nuko dusanga muri bimwe mu bigaragaza ukuri kw'intumwa n'abazikurikiye nuko dusangamo ingorane n'ibibazo n'inzara n'ibyorezo muri babandi baba barazikurikiye. Ntabwo gukurikira intumwa ari umunyenga, nta nubwo ari igikorwa cyo kwimenyekanisha no kwitangaza no kugira ngo ubihemberwe kandi ubishimirwe kurushaho, ahubwo ni igikorwa cyuzuye ibibazo n'amakuba uba ugomba kwihanganira. Mu bindi dukuramo ahangaha no kumenya ubutumwa bw'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ubwo ashobora kumenya ibizaba ejo yabwiwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, ariko ibyo atabwiwe n'Imana ntashobora kubimenya, nko kumenya uwo azaha idarapo no kumenya uburyo akundamo Imana n'intumwa yayo n'uburyo akundwamo n'Imana n'intumwa yayo. Ibyo nta wundi wabimenya usibye uw'Imana yabifunguriye. No mu bindi bimenyetso by'ubutumwa birimo ahangaha no kuba yacira mu jisho agasoma iduwa ijisho rigahita rikira. Hanyuma harimo nanone agaciro n'icyubahiro cya Ali ibn Abi Talib muri iyi dini no muri bari abasahaba. Aha turabonamo nanone n'agaciro k'abasahaba ubwo baraye inkera bibaza ngo ninde wabona kari agaciro, aho abenshi mu bantu ibyo ngibyo nta nicyo bibabwiye, kuko ntiduharanira gukundwa n'Imana no gukunda Imana no gukundwa n'intumwa yayo no gukunda intumwa yayo, ahubwo duharanira inshuro nyinshi ibigaragara mu by'isi kandi by'umuyonga bidafite agaciro. Mu bindi twungukamo ikinyabupfura mu ivugabutumwa. Iyo intumwa y'Imana ivuga imshi ala risika cyangwa se ala risika, genda utuje, nuko ikinyabupfura n'icyubahiro bigomba kuranga umuvugabutumwa kurusha ibindi ibyo ari byo byose. Hanyuma nanone ko umuntu icyo asabwa ntago asabwa kurwanywa, ahubwo agomba kwigishwa idini no kuyisobanukirwa kurusha ibindi ibyo ari byo byose, keretse aramutse anangiye cyangwa se akagaragaza urwango ku idini. Hanyuma nanone harimo kwigisha abantu ko ivugabutumwa rigomba gukorana ubugenge, n'urikoze akarikora mu bugenge kandi avuga amagambo meza asobanutse ari buze kugira akamaro, akagirira n'akamaro wa wundi urimo kuyabwirwa. Ikindi nanone nuko tumenya ko ukuri kw'Imana kurusha ibindi ari tawhidi no kugandukira Imana imwe rukumbi. Hanyuma tukamenya n'ibihembo bya wa wundi ushobora kuyobora umuntu umwe, Imana ishobora kuyobora umuntu umwe ibimunyujijeho, kubera ko ibi ngibi ni ukuyoboka byo kugana Uwisilamu, ntago ari ugusobanukirwa ukuri, kuko uwo ari wese avuze ukuri kurasobanuka, ariko kugukurikira ibyo ngibyo ni imigisha y'Imana iha uwo ishatse, n'uwo yayobora binyuze kuri weho ni igihembo gikomeye cyane, ni ikintu kidasanzwe cyane, kubera ko uba ukoze igikorwa gihambaye. Hanyuma uri wundi ugiye gusobanura ibyo asobanura ntacyo bitwaye ko ashobora kurahira, ariko akarahira Imana akirinda kurahira ibigirwamana. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.